Yarivugiye ngo kuko ikintu cya mbere ni amakuru, kandi burya kwirinda biruta kwivuza. Ese mama, ntukunzwe mu kazi? Business ubona uko ruhomba? Ubwo mwashakanye ntimwuzuzanya? Baguterereje amadayimoni cyangwa se amahembe? Ufite indwara yakubayeho karande? Ese wikekaho inyatsi ku buryo ifaranga ryose riguca mu myanya y'intoki? Wabuze urubyaro cyangwa se umukunzi? Bityo rero wiba mbona bihita ngo isi gusiga usigara umangamanga. Ibyo byose byabonewe igisubizo. Gana umuvuzi cy'isake agukoreho ryake, aguhindurira ubuzima. Hamagara kuri nimero arizo 0788981144. Hamwe n'umuvuzi Kisake, mbijeje ubuzima burambye kandi buzira umuze. Episode ya 7, episode ngo ni episode kandi bavuga Sidutangiye mba muri Longxin bataburiyeyo, bivuze ngo uriya musheni ngo ni Ling Jing, ni umwanzi ukomeye cyane utekereza kubwo guhuza mbese uburyo bwo guhuza imbaraga na Ling Super Pavilion ngo muhangane.